Buri mwaka mu Rwanda abantu basaga 30,000 baba barangije kwiga muri kaminuza. Abasaga 8,000 nibo barangiza kwiga muri kaminuza y'u Rwanda gusa. Ku myaka 23 umuntu wize neza ababasha kuba arangije kaminuza. Abantu benshi barangiza kwiga baba bakeneye kubona akazi cyangwa se kubona ubundi buryo bw'imibereho, biturutse kuko hari ibyo baba bakeneye kandi hari uko babayeho muri kaminuza baba bifuza ko bitandukana n'uko babayeho. Akazi baba bifuza kubona kaba kajyanye n'ibyo batize cyangwa se n'ibyo bize, ariko baba bifuza kubona akazi kabaha amafaranga, ari nacyo dukeneye twese uyu munsi. Amafaranga uburyo bwo kuyabona ntabwo bworoshye muri iki gihe, cyane ko kuyabona bisaba kuba hari uburyo wagize witwara mu buryo bujyanye na business, cyangwa se ukaba ufite undi muntu ukuzi wagize uko agufasha kugira ngo ugere muri ako kazi. Ibyo ngibyo nibyo tubona twese. Buri kanya uko isaha igeze dufungura radio ngo twumve amakuru. Ikintu cya mbere ni amakuru. Ni gake izasanga abantu bakunda kumva amakuru ajyanye na business cyangwa se ajyanye n'uburyo bakwihangira imirimo, ko bumva ko hari ubwo bitahura n'ibyo batekereza. Buri muntu wese aba afite igitekerezo, ariko muganiriye yakubwira ko igitekerezo cye agifite ari na cyiza ukumva ni cyiza, ariko wamubaza impamvu atagishyira mu bikorwa akakubwira ko nta mwanya cyangwa akakubwira ko nta mafaranga afite. Ese nibyo? Amafaranga niyo akenewe cyane kugira ngo akazi kaboneke. Amafaranga se niyo akenewe cyane kugira ngo umuntu abe mu businessman. Reka tubivugeho. Muri iki gihe ikintu cya mbere ni igitekerezo. Iyo udafite igitekerezo nta kintu na kimwe ugeraho. Buri munsi duhora tubona imirimo mishyashya, ariko ntabwo tujya dutekereza guhanga imishya. Kubera iki tudatekereza guhanga imirimo mishyashya? Iyo umuntu arangije kaminuza aba agifitemo ibisigisigi bya kaminuza uko yari abayeho muri kaminuza. Kubyuka mu gitondo ukanywa icyayi, ugafata amakayi yawe ukajya mu ishuri ukirirwamo, saa sita ukaza kurya, ugasubira mu ishuri nimugoroba ukagaruka nimugoroba kurya, ubuzima bukaba ubwo. Nubwo hari abarangiza bakihangira imirimo, ariko ntabwo ari bose. 70% usanga buri wese arimo gutekereza akazi. Iyo urangije kaminuza uba uzumva uzicara mu biro ukajya ukora imirimo yo mu biro, aho byuka unywa icyayi mu gitondo, breakfast, saa yine ukaza muri pause cafe, saa sita ukajya muri pause, ukagaruka mu kazi ugataha saa 11. Ni bakeya batekereza kuzatanga akazi aho kugira ngo batekereze kuzahabwa akazi. Nibyo umuntu ashobora gutekereza agakira, gusa hari ibintu byinshi byagufasha kugira ngo ugere ku ntego. Icya mbere, kudacika intege. Icya kabiri, ni igihe uzi neza icyo ushaka hanyuma ugatema ibiraro byose byakubuza kugera ku ntego. Hari igitekerezo cy'umusirikare mukuru wari uyoboye ingabo, biba ngombwa ko bambuka inyanja bakoresheje amato. Bageze musozi, umuyobozi w'ingabo yahise atwika amato yose, abwira ingabo ze zose ko mwese ati murabona ko amato yatuzanye ahiye, bivuze ko tugomba gutsinda urugamba byanze bikunze cyangwa twese tugashira. Rimwe mu mabanga akomeye ashobora kugeza ku ntego ni ugukura mu nzira impamvu zose washyiraho zigufasha gusubira inyuma.
uyu musirikare imbaraga yari afite yamufashije gukora ibi byose no kwizera. Yagiraga kwizera kumwemeza ko bashobora gutsinda intambara uko ariko kose, bituma twika amato kugira ngo ingabo ze hataza kugira utekereza gusubira inyuma agatsindwa, kuko nta handi yagombaga gusubira, nta handi yagombaga guhungira, kwari ugupfa no gukira. Ese iyi nkuru wowe kwigishije iki? Ese ntacyo wayigiraho? Reka twumve inkuru yindi ikurikiraho kugira ngo byose bidufashe. Nibyo koko umuntu ashobora gutekereza hanyuma agakira. Ese hari ubwo ujya wumva ko uri umuntu ukomeye kubera impapuro, impamyabumenyi ufite? Ese ujya wumva ko hari abo uruta kubera izo mpapuro? Mu by'ukuri sindi gutesha agaciro abazifite, ariko ndifuza kuvuga ko hari ubwoko bubiri butandukanye bw'ubumenyi. Bumwe bwitwa ubumenyi rusange duhabwa mu mashuri bugashimangirwa n'impapuro za ba nyirabwo. Ubundi bwitwa ubumenyi ngiro, cyangwa se muri make tubyite kuba ufite icyo urusha abandi. Ni ukuvuga ngo buri kaminuza n'amashuri makuru yose bateye intambwe ikomeye mu guha abantu ubumenyi rusange. Ndababara cyane iyo numvise umwarimu abwira abanyeshuri ngo ubumenyi ni imbaraga. Ikimbabaza ni uko atababwira ko ubumenyi bwonyine ntacyo bumaze kinini, keretse gusa iyo nyirabwo yihaye intego zifatika kandi zishoboka zo kububyaza amafaranga. Nagize ubumenyi, hanyuma se? Ni ukuvuga ngo ikiganiro gikomeye muri buri shuri cyagakwiye kuba ni gute nabyaza umusaruro amafaranga ubu bumenyi. Ndibaza ko bisobanutse. Ijambo education ubwaryo ryaturutse ku ijambo ry'ikilatini educo, bishatse kuvuga drawing out cyangwa se to develop from within. Ubwo muri make mu Kinyarwanda ni ukubaka ubushobozi hanyuma ukerekana ibikurimo, ibyo ushoboye cyangwa urusha abandi. Kuba umuntu yarize ntibishatse kuvuga ko agomba kuba afite bwa bumenyi rusange na za mpapuro twavugaga haruguru. Ahubwo umuntu wize ni uwiyubatse cyangwa wubatswe mu ntekerezo no mu ngiro, ku buryo ashobora kubona icyo ashaka cyose atabangamiye umuntu uwo ari we wese. Ese waba wisuzugura kuko udafite impapuro nka runaka? Reka ntange izi ngero kugira ngo nshimangire neza itandukaniro riri hagati ya education na schooling. Iri jambo ryo ryumvikanye, naho schooling ni ba runaka bafite impapuro. Uru ni urutonde rw'abantu bakoze ibikorwa by'indashyikirwa igihe bamaze mu ishuri. Henry Ford niwe washinze Ford Motor Company, atangira gukora imodoka zitwa Ford. Yize amashuri abanza gusa, primary, hanyuma ajya kwerekana icyo arusha abandi. Thomas Edison yahanze udushya twinshi mu buzima bwe tutavuga muri iyi video ngo turangize, ariko iby'ingenzi harimo amatara akoresha amashanyarazi, light bulbs, harimo ibyuma bifata amashusho, camera, n'ibindi byinshi. Abraham Lincoln yabaye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi niwe wakuye ubucakara bw'abirabura, ariko ntiyamaze n'umwaka wuzuye mu ishuri. Muri make nta shuri yigeze akandagiramo. Richard Branson niwe washinze icyitwa Virgin Group benshi muzi. Yacikirijemo amashuri yisumbuye, hanyuma ku myaka 15 ajya kwerekana icyo arusha abandi. Hari andi mazina menshi twavuga, ariko ntitwabona umwanya uhagije. Ahari hari na runaka uzi wabigezeho nta mpapuro. Mu by'ukuri ufashe amazina yose ukavuga ko ari abantu batize, waba wibeshye cyane. Ndibaza ko noneho itandukaniro hagati ya education na schooling ryumvikanye. Impamvu yagiye ikura benshi mu ishuri si kwari ukuryanga, ahubwo babaga bahunga ubumenyi rusange, bashaka ubumenyi ngiro.
bamwe babaga bakunze gukora imideri ku buryo batihanganiraga kumara imyaka biga ubutabire, amateka, imibare n'andi masomo menshi mutayobewe. Icyo nshaka kuvuga ni iki: niba nkunda imibare, nyigisha imibare nyimenye ku buryo cya kiganiro gikwiriye kuba hagati ya mwarimu n'umunyeshuri gitanga umusaruro. Reka mbibutse ikiganiro gikwiye kuba: umunyeshuri, ni gute nabyaza umusaruro ubumenyi? Mwarimu: turifuza kurangiza tuvuga ko ibitekerezo twatanze byose bitagamije gutesha agaciro kwiga cyane, impapuro, ikigo gitanga ubumenyi icyo ari cyo cyose, cyangwa se kwangisha rubanda kwiga. Ahubwo impamvu y'ibi bitekerezo ni ikinyuranyo, ni ugukundisha cyane rubanda kwiga, kugira ubumenyi ngiro ku buryo duteza imbere igihugu cyacu. Kwiga bigira akamaro kanini gusa iyo. Murakoze.